Iya tayari imisubite jumenye bwenye twekomeza na filmi yacu iya jumenye bwenye ubu no iya mba nayo yabwiye wa ndugarutse iya ndetse ni ingenzi sobere iya tayari iya bimisubite naskugire gute biba ndetse ni wanted rukuruza magnet rwagira ndetse twekomeza na filmi yacu naskugire gute bimeze bite iya aracari hope mbibutsa mbere na mbere iya ni gukurikirana na filmi zacu icya mbere no gukora follow on Instagram ndetse ngira ikibazo cyari cyo cyose twandikire on Instagram tuguciye muri ikibazo cyari cyo cyose ufite ndetse niba ushaka kugira ngo urangize ifilimi hakiri kare yose ushaka kugira ngo uyirangize iya utagiye muri bya bintu byo kureba uduce kamwe nta bintu byo kureba kamwe ndagira ngo wishyure tayari twikomereze na filime yacu birasubye na gute ni hope the secret brotherhood true love ndetse ni nyinshi yopfa kuba wishyu gusa tukagukira ku ilisiti ndetse no muri sisitemu yacu ugakomeza ukareba filimi yacu nta bintu byo gutinda ndetse uhita urangiza ako kanya iya reka twikomereze na filime yacu na sikwinote yari imeze bite twari dusha ibintu bisa nkaho bihindutse ndetse emire biramuriye iya ndetse bikomeye cyane reka twikomereze na filime yacu ndacyari ingenzi ndacyari imena na de france ndetse ni san frontiere bimeze bite nasikugenda gute iya jumenye ubwenge ubanze ukore flow ndetse na subscribe notifikasiyo like comment ndetse na share twikomereze na filime yacu birasikugenda gute ndetse bimeze bite iya umwumva uracyari ingenzi nk'inzobere iya turareba.